Nuhaye ikaze kandi ndizera ko umeze neza, wowe udahwema kudukurikira umunsi ku munsi. Ndizera ko umeze neza by'umwihariko wowe wakoze subscribe. Nawe utarayikora, kora subscribe kugira ngo tujye tubana buri munsi. Ni inkuru imaze iminsi rero ivugwa kuri Miss Divine Muheto ko yaba yaratawe muri yombi, ariko abenshi ntabwo twabyemeye bitewe n'uko hari igihe biba ari ibihuha bicicikana ku mbuga nkoranyambaga. Ariko kuri ubu Polisi y'u Rwanda ubwayo akaba ariyo imaze kubyemeza, aho ibinyujije ku rubuga rwayo rwa X ikandika igira iti: Polisi iramenyesha ko Muheto Divine yafashwe kubera gutwara ikinyabiziga yanyoye ibisindisha birengeje igipimo kandi nta ruhushya rwo gutwara ibinyabiziga agira, kugonga no kwangiza ibikorwa remezo hamwe no guhunga nyuma yo kugonga. Ibi ntabwo ari ubwa mbere yarabikoze, yakorewe dosiye ishyikirizwa ubushinjacyaha. Ibingibi ni Polisi y'u Rwanda ibyanditse ku rubuga rwayo nonaha, akaba ari inkuru yari imaze iminsi ihwihwiswa. Ibingibi rero bikaba bibaye impamo aho uyu dosiye yashyikirijwe ubushinjacyaha. Reka dutegereze turebe ikizavamo. Kora subscribe kugira ngo ukomeze ubane nanjye umunsi ku munsi.